Aba ni bamwe mu bahuze bakora ubucuruzi bw'akajagari mu mujyi wa Kigali baherutse guhabwa ibibanza mu isoko rishya ryubatse mu murenge wa Kacyiru ahazwi nko ku Kinamba. Aba bacuruzi baravuga ko nubwo bishimira ko bavuye mu muhanda ariko ngo bafite ikibazo cy'uko ibibanza bahawe ari bito cyane ugereranyije n'ibyo bagombaga guhabwa ngo kuko buri muntu agenewe ahantu hangana na santimetero 50 gusa ibintu bavuga ko bibabangamiye. Urana kuva aha ngaho ukajya aha naho umuntu umwe no kuva hano ugasubiza hariya naho umuntu umwe ni ukuvuga ngo nta kintu cyabasha kujyaho mu byo twabasha kurangura nibyo turi kurangura bikeya ariko igihe kizagera twisumbureho turangure byinshi. Icyifuzo ni uko bacyongera ikibanza bakacyongera aha bashyizemo abantu babiri hakabahuma ngo rero n'ikibanza baduha ni akantu gatoya santimetero 50 noneho twebwe tukifuza ko wenda batwongerera nk'iyo santimetero yindi bakuyeho bakayishyiraho n'ububiko n'ubutoya habikwamo abantu babiri ubwo rero twebwe tukabona byatubangamira kandi bavuga ko mu mezi atatu tugomba kwishyura ese twakwishyura nk'utu tuntu twakwishyura amafaranga nkuyemo yavamo n'abana bakarya. Uretse ikibazo cy'ibibanza bito abacuruzi bavuga ko bakeneye inguzanyo kugira ngo bashe kubona igishoro ngo kuko ibyo bibanza bafite nabyo ntacyo kubishyiraho gihari. Ariko ikibazo dufite n'imbogamizi ni ikibazo cyerekeye igishoro kabwo mu muhanda tuzunguza 200 muri 200 twaje hano ku isoko tubona nta kintu bimaze abazunguza yitwagira ngo batwereke inzira twacamo kugira ngo batwereke amabanki twafatamo inguzanyo bakajya batwereka uko twajya twishyura nako tugatera imbere nubwo aduha dukora ariko nta kintu tugukoreraho dufite barabizi nta kintu twibitseho cyerekeranye n'igishoro ubwo batuboneye ahantu ho kuba twagize aderese twabonye aho twavugira twabonye aho twashakirwa badushakiye n'ikintu cy'igishoro baba tugiriye neza wenda kizishyurwa. Ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo iri soko riherereyemo buvuga ko iki kibazo buri kugishakira umuti aho abacuruzi bazajya bimurirwa mu masoko atandukanye ari kubakwa ku buryo n'ibibanza byo gukoreramo bizagenda byiyongera ndetse bakanashakirwa inguzanyo. Ku murongo wa telefone twavuganye na Nyirabahire Rangwida umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Gasabo. Amasoko yo turi kugerageza gushakisha hirya no hino aho tububakira ni ibintu bikomeza ntabwo birangira aka kanya urabona hariya muri iyo soko twashyizeho abagisoze n'abakaciye ubu bahahuriye koko baba benshi kubera bari benshi kandi byihutirwa twabaye tubahaye aho dufite wabonye ko no ku gisimenti bahari ariko mu ngengo y'imari iyo twarevizaga ejo bundi twashakagamo amafaranga make kugira ngo twagure udusoko hirya no hino uriya tukabonye nk'ahandi gisozi konyine ni bamwe twagabanyirizamo aho tukashyiramo n'abandi bashyirwa hano ku buryo ibi ikibanza noneho cyakwisumburaho gatoya bimwe na bimwe tuba tubibona ariko umuntu agishakisha ibisubizo tuba turimo tubigisha gusevinga kubitsa no kubikuza kandi barabitangira buri munsi burya babitsa amafaranga 200 kuri buri muntu icyo gihe rero iyo bamaze kugera muri konti sako udufaranga duke dushobora kubakorera ubuvugizi kugira ngo babagurize rero umugurije 100 cyangwa 200 azamukira ko kongeza kutwe afite. Biteganijwe ko iri soko rizakoreramo abantu bagera kuri 450 biganjemo abahoze bacururiza mu kajagari. Ni muri gahunda y'umujyi wa Kigali yo guca burundu ubucuruzi butemewe nubwo abukora bakomeje kugaragaza ko guca ubwo bucuruzi bidakorwa mu buryo bunoze. Liliane Kariza, Royal TV.